Ikibazo umbajije rero kandi kinumvikana no kuvuza uti harimo ibirego ari byatangajwe byazaruswa n'ibindi bira ni ibirego biregwa abantu ku giti cyabo ndetse n'ubu bari kubikurikiranwaho n'inzego zibishinzwe mu birego Lyon Sport yatanze nta hantu na hamwe yemera ko yatanze ruswa ahubwo mu birego harimo ko abantu babeshye ko batanze ruswa wenda bashobora kuba bashaka kunyereza umutungo wa ekipe Lyon Sport ntitanga ruswa nta nubwo igigendera muri ibyo hari mwabisobanuriwe nabi ariko reka mbisubiremo Lyon Sport ntitanga ruswa niyigeze inayitanga nta nubwo izayitanga ahubwo abantu bashatse kutwanduza kwanduza iryo zina rya Lyon Sport banabeshya na audit ikabigaragaza inabihakana ivuga ko aho bantu ahubwo ayo mafaranga bashobora kuba baranyujije ku wepfo babeshya ko bayajyanye muri ibyo bintu kandi Lyon Sport itemera itanajyamo nibo bagomba kuzabikurikiranwaho ntabwo ari Lyon Sport izabikurikirana urakoze cyane ngiye nabo mutahembye uko kwezi kwa kabiri nta mukinnyi nzi tutahembye umukozi wa Lyon Sport wese yarahembwe mu bari bari muri ekipe cyo gihe cyangwa nabagi abakira abakinnyi ubu ngubu mubona avuga ko nubwo se haru hahise ajya nko kuririmba akareka kuba umukinnyi mu bakinnyi twari dufite inshingano bose twarabahembye kimenye na Rutanga mwarabahembye na Irambona na Narado of course ubwo waruri hafa akireba kuri konte ye ya Lyon Sport yagize icyabona okay reka tujye mu bitekerezo gusa kuri WhatsApp ati none se nimba abakinnyi banyu ari abakinnyi banyu kuki mutahembye bose kandi ukwezi kwa kabiri n'ukwa gatatu baragukinnye none se amafaranga ya recruitment nayo byatewe na COVID nibyo koko recruitment hari abakinnyi bahawe recruitment nibice bigendanye n'ibyo twumvikanye muri contract umukozi n'umukoresha bagira ibyo bumvikana hari ibyo rero twumvikanye muri contract ntari buze kuvugira hangaha niyo mpamvu banadukiniraga barabakinnyi bacu nyine turanabahemba kandi ntabwo ayo masezerano ararangira ngo bivuge ko twabambuye muri icyo gihe ayo masezerano ariho twagombaga wenda kubahemba no kubishyura ayo mafaranga ntago rero aribyo baheraho ngo barica amasezerano kubona mwinjije ibikora nkota ibindi nta kazi kabo gusa turategereje umugoroba mwiza kimenye nta revise leta twamuhaye niwe waba waragarutse gusa ari mu biganiro kuko na ekipe we byibura yikubise sagashyi abona ko yakoze amakosa ndetse yaganiriye na komite hari ibyo yamutumye nawe hari ibyo atekereza ko agomba kuzuza gusa we nawe mushimira ko akibara nk'umukinnyi wa Lyon Sport ikindi ni uko kubikura nkota koko hari nibyo ntababwiye hari ibyagiye bivugwa cyane ko ngo Lyon Sport izakinisha abana nta Lyon Sport ikinisha abana ibaho kuko umwana ntasya aravuma ariko uwambaye mayo Lyon Sport wese abari umukinnyi mukuru ahari nibwira ko arababisanisha kuko hari nk'ubu dufite uwitwa Iradukunda Axel n'umukinnyi abareyo bose bakunda Radu yaraburaga agakina kandi akabyitwaramo neza none se uyu munsi kubera ko tugiye gutangira sezon cya tumwirukane kandi turabizi ko ari umwana ufite imyaka ugiye kuza 17 tumwirukane se cyangwa hari undi ugiye kujyamo igihari nuko Lyon Sport muzabona tuzabatangariza kuri iyo tariki abakinnyi beza bakomeye bari ku rwego rwo gutwara igikombe cya shampiyona mu Rwanda murakoze kudutumirira Jean Paul nagira icyo avuga ku buryo burambuye ku myitwarire y'abayobozi b'abafana na fanbase Mike na Mahawenimana Claude buryo bitwaye muri iki gihe bagenda basebya president buri wese afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo uko abyumva icyo nagarutseho ni uko twese dukunda Lyon Sport ashobora kubikora mu buryo bupfutamye cyangwa bugayitse ariko si uko aba yanze Lyon Sport ashobora kutabyumva kimwe na Lyon Sport ikorera mu gihugu kigendera ku mategeko nibyo twatojwe ni nabyo tugomba gukurikiza ntabwo tuzakomeza kubyihanganira ibyo aribyo byose hari igihe bigera kuri nyirantarengwa ariko kugeza uyu munsi
ubuyobozi bwa Rayon Sport bwimitse urukundo n'ubumwe nabo batannye bashobora kuba bakiri muri ubwo buryo navuga ko bufotamye bakinashaka no kubisobanura muri ubwo buryo butari bwo nabagira inama no kubakangurira kuza gufatanya n'abandi bari kugira ngo twubake bakareka kurangaza bamwe no kubabeshya mu bitari byo cyane ko izo mbabazi zigihari Jean Pongo hamiriza abafana ijana ku ijana ko Yannick Bizimana azakinira Rayon Sport mwaka utaha Yannick Bizimana ni umukinnyi wa Rayon Sport kugeza mu mwaka wa 2021 nta kipe muramugurishamo nta nimwe nta niyo turabona ibyo birahagije gusa icyo nashaka kumubwira nuko nta mukinnyi muri Rayon Sport utagurishwa no kuvuga muri kontrat tugirana n'abakinnyi bacu habamo Close Liberatoire imurekura hakajyaho na amount y'amafaranga agomba gutanga mugihe rero hari ikipe imwifuza cyangwa mu gihe ikipe yari yose yabimwifuza ikegera ubuyobozi twavugana ariko tukabanza no kubitangariza abareyo uko bimeze hanyuma ngo ikibazo cya bizi kigeze ngo ise koko mu byukuri Paul Muvunyi ngo yishyuye amafaranga angana ate kuri bizi Muvunyi Paul rero ni perezida wa doneri wa Rayon Sport ariko yanayoboye Rayon Sport agitorwa ku Kicukiro rwose hafi ya Royal FM yemereye abari ko zabagurira bisi kandi koko navuga ko yagerageje kuko yagerageje gusiga bisi hari bisi rero ntabwo navuga ko yaguzwe na Rayon Sport ntabwo yaguzwe wenda na Muvunyi nubwo nawe yari yayitwemereye kuko iyo bis hari umufatanyabikorwa twari dufite sinzi niba wenda na namuvuga ariko twari tumufite kandi agira adufasha kuba nta kibazo rwose hano twari dufite umufatanyabikorwa twari dufite umufatanyabikorwa wa Radiant ku bufatanye na Rayon Sport atwishyurira miliyoni 34 ndetse Rayon Sport yongeraho ndumva miliyoni 11 ziba miliyoni 45 yari tranche ya mbere yagombaga kugurwa kuri bis hanyuma andi akishyurwa yandi rero Rayon Sport haraho yagerageje kwishyura ariko bigendanye n'amikoro nuko bimeze ntabwo byakunze bigendanye n'ibyo bibazo byose twanahuye nabyo ariko nibwira ko abayobozi bari kubikurikirana ku buryo icyo kibazo nacyo kizabonerwa umuti bigendanye n'ababireba kandi na Muvunyi ntabwo yagiye ku ruhande nawe ni nababwiye ko ari perezida doneri wa Rayon Sport bivuze ko ari umureyo akiri no mu ruhande rwa Rayon Sport ndetse nibyo bibazo nawe bimureba nk'umureyo ariko ntago ariwe bireba gusa twese nk'abareyo biratureba ku buryo tugomba kubikemura kandi tukabikemura neza ni nayo mpamvu nababwiye ko aho kujya mu byo kuvuga ngo ikipe ngo mukeneye ibyishimo murabikeneye ariko tubibona ruko Rayon Sport yatsinze kandi uyu munsi Rayon Sport ntiriwe ijye mu kibuga ngo ikine match itsinde nta nubwo yababaje kuko ntabwo yigeze itsindwa icyo dukora ni kwitegura ku buryo ibikorwa by'umupira bizaza twiteguye kugira ngo twitegure rero ntabwo ari umuntu runaka umwe ku giti cy'uzadutegurira ibyishimo nuko ari twe tuzabyitegurira turasabwa gushyira hamwe tugakorera hamwe kugira ngo twishakemo ibisubizo cyane ko tumaze n'iminsi duta imbaraga mu hatari ngombwa ahubwo tukazirekipera kose ibitekerezo ni byinshi hano kuri WhatsApp ni byinshi cyane kuri Facebook wenda wanyuramo nka bike mubyo tavuze hari ku Facebook ndetse tukamuribera nawe akagenda katurebe batwandikiye kuri page yacu ya Royal FM 94.3 icyo bavuze yangana gato harimo gutinda ariko byo birahari byinshi cyane hari byinshi pe birahari byinshi hari n'abantu bavuze ngo mwiriwe mutubwirire mu mutubwirire ngo abayobozi ba Gikundiro bashake abantu 5,000 babakunzi ba Gikundiro batanga 50,000 bahabwe karte yo kwinjira ku mikino Rayon Sport yakiriye noneho ayo mafaranga ajya mu mushahara w'abakinnyi ngo ni miliyoni 250 icya mbere nuko Rayon Sport ntabwo ari ifite uburenganzira bwo kwinjira kuri stade
ku mikino twakiriye nibyo nitwe twishyuza nitwe tunabikontrolora ariko kubijyanye n'imyinjirize no kwinjira ni federasiyo buryo niyo ya mbere ntabwo uvuga ngo ngugiye ngo kugurisha abantu makarita nibyo tubirimo ariko byose binahera icya mbere stade ugiye kwakiriraho si yawe hari ibyo gusaba uwo munsi ugomba kuyihaho kuko wahakiriye federasiyo hari ibyo yagufashije muri organisation hari ibyo gusaba nawe hakagira ibyo usigarana rimwe na rimwe bajye bamenya ko atari kuba twanga ibyo bitekerezo biba binafatika ariko no kubishyira mu bikorwa rigiye bigoranye wenda mu gihe kiri imbere nitubona stade wenda abaza birashoboka ko twabitekereza ntituzayibona ariko bya bitekerezo twagize hakagira abishyira mu bikorwa cyangwa natwe tugasiga tubishyize mu bikorwa wenda hari bizakemuka ariko kugeza kuri uyu munsi imyinjirize ireba federasiyo ahubwo noneho ekipe wenda ikaba yabishinzwe iyo protocole n'uburyo bintu biri bugende kuri icyo kibuga ikagira na pourcentage twara n'ubwo ari nini ariko akagira n'ahagize indi pourcentage cyane ko hamwe tuba dukorera tuba twahakodesheje Joshua Bikiyungati Jean Paul tumuhaye ikaze ndumufana wa Gikundiro ndifuza kumubaza uko bivugwa Gikundiro yacu izakoresha abana season itaha none se tubwire ibya transfer muri iyo mezi gutegera byose byasubijwe ngo ni intare ngo zizabaka hari amasezerano mufitanye na APR kuzaba abakinnyi mu ntare amazi bisaba hihiswa ko hari ubwumvikane ko ni intare hari abakinnyi benshi bashobora kuva mu ntare bazakinisha abana muri reyo bamake kandi bakiri batatu namwe ni yaravuze ngo mwarabimubwiye Mugeni se buraya yaransimbuye mbere abiro muvugize byansko ahubwo we kuberako wenda ibyo yifuzaga bitabaye ashobora kuba yarakoze icyo kintu cya chantage ariko nta ntabwo ari uko nababwiye ko umuntu wambaye umwenda wa Gikundiro ntabwo akenshi buri giye wagiye no mu kibuga uri giye ukora uko uhembwa nabo nubwo ukiri umwana ahubwo nababajije ikibazo nange bakinsubize iradukunda Axel ko mwamubonye yagiye mu kibuga uwitwa Dorfe ko mwamubonye ubwo kuko tujye gutangira season cyangwa tubirukane se gahunda dufite nuko tugomba gukoresha ikipe igomba gutwara igikombe dufite abakinnyi bakuru basanzwe dufite nabo tujye kuzana kubatangariza banakomeye ku buryo nimunabumva ndabizi ko muzarara muri rimba murera baranakomeye pe bafite namazina akomeye ku buryo mutaga kwirinda no kugira n'ikibazo kuri iyo gahunda. Imirimo mwabonye ni bitangaza. Kuri rooftop. Ahantu ntabwo horoshye rwose. Aya Fisto Felix aragutegereje ara nahoze mbona yinya byariye mu birahure. Asinyira gucira gaya gutera gaya. Fisto buriya ni numureyo cyane. Amaraso ni uburo. Umureyo kabombo. Fisto yarambwiye ngo papa we yajyaga ava. Ni Brebra. Ahantu ntari buvuge uburengerazuba ngo kure. Kaza kureba ariyo yarafite se w'umusirimu cyane ukunda rero umuntu uhuriraga indege muri kiragera.